ni cyatsi gano cyane n'undi gisoka kwa gatano ni box to box nk'ibisanzwe twa dufite umutumirwa box to box tandukanye nuko wenda twasura umuntu tukaganira nawe ku ngingo runaka cyangwa se ku buzima bwe runaka kuvuga ngo atureba ingingo za kubaka sport muri rusange umunsi rero turi kumwe n'umunyamakuru mugenzi wacu abenshi muranamuzi kwera ko akora kuri radio na televiziyo urumva abakurikira sport ndio bamuzi ugwenda bamubonye bwa mbere bashaka kuba uri hanze cyangwa se wenda uvuye nk'andi hantu bitakomeraga kuba wakurikira wenda araza kubibwira hanyuma kugira ngo dukomeze gahunda cyangwa se tutuganire ku ngingo n'ubundi twateguye kugira ngo aze kutuganiriza ijambo ni rya murakoze ubwo ndatangira nivuga kugira ngo abantu batanzi bamenye nitwa Ruben Ngabo ndi umunyamakuru w'imikino kuri radio na televiziyo nkuko bivugaga nkorera Isango Star maze imyaka na kwiti 5 muri uyu mwuga 6 muri uyu mwuga w'itangazamakuru rya sport hano mu Rwanda muri radio na televiziyo nabaye n'igihe kinini mu itangazamakuru ryandika gusa ubu ngubu ndi muri radio na televiziyo cyane ibyandika se nuko wabonye nda nakivamo oya na ni nka kuri umuntu yakubaza ati kuki wahisemo kuva mu gihugu cy'ubwongereza ukajya mu gihugu cya Espagne nuko wasanze mu bwongereza nakiva mu boya ni wa mugani nkuko murabikurikirana cyane buri munsi ni transfer ishobora kuba bakavuga ati twabonaga hanga wafataga yangaya ugiye gufata yangaya hanaha ugahitamo aho baguha meza kurusha yandi burero ndi mu Isango Star ndishimye ndi umuntu meze neza ntakibazo mfite ariko amakuru meruka nuko nguri umwe mu bayobozi ngo ba sport nishimye cyane oya oya uri umuyobozi umuyobozi numwe umuyobozi numwe yitwa Jean Lambert Gatare ni uyobora ibiganiro bya sport ni uyobora ibiganiro muri rusange ariko akanakurikirana bya hafi sport ibindi byo ku sport particularement biroroshye no kubikurikirana gusa ntago ari ibintu bya hatari Yes, ngabo wenda ubwo nidukenera kumenya wenda uburyo mukora ibiganiro bya sport tuzafata undi mwanya ariko icyatuzanye no munsi no kugira ngo tuganire ku hari ibintu abantu babibaza ibintu bikaba ari n'ukuntu ibintu biba muri systeme abize science barabize ari cyo bitaye ku systeme niho ibintu byose biba bihurira ibinyabuzima byose biba bihurira none muri ecosystem ya sport rero hari ibintu biba abantu bakabicisha amaso bikagenda bikarangira icyo tureba no munsi ni ibintu bya transfer no kugura abakinnyi kw'amakipe champion irarangira amakipe akavuga tumwa kutaha wenda tugize imana tugarukiye ntitumanutse nitwa igikombe atari kumwaka utaha tujye gushyira imbaraga turi kutwabona igikombe ikipe igashora nka miliyoni nka 80 kugura abakinnyi abazwi abatazwi abategerejwe muri shampiyona hari n'abitwara neza mu myitozo ariko shampiyona bikanga muri ino shampiyona twabonye impinduka ku makipe yatunguwe ikipe ubona yaguze abakinnyi benshi ariko umusaruro ukabura ahanini bitandukanye n'iburayiho ikipe ishobora kugura abakinnyi batatu babiri umusaruro ukanaboneka biturutse kuri abakinnyi n'ubundi ariko mu Rwanda ntabwo ariko bikunda kugenda usanga ikipe yaguze cyane atari itsinda cyangwa se itabona umusaruro wenda yateganyaga mbere ko shampiyona itangira ubona icyo kintu uko gutungurana k'umusaruro ku bantu bazanywe cyangwa baguzwe ku mafaranga menshi ari na benshi ubona biterwa n'icyano mu shampiyona bwo ahari nge ukuntu mbibona mbona biterwa n'ikintu bita planning uburyo abakinnyi bagurwa n'uburyo ababagura bashyirwaho ni ukuvuga ese abantu bagura abakinnyi bwabo ni bande abo bakinnyi bagurwa hagendewe kuki kubera iki wari umuhaye urugero rwo ku mugabane w'Uburayi uyu munsi ku mugabane w'Uburayi hari amatitre tutajye tubona muri football yacu directeur sportif directeur technique coaching staff usasanga ku mugabane w'Uburayi habaho manager ariwe uzasanga ari umutoza mukuru Man City ifite Guardiola ifite abatoza bungirije ariko muri aya ekipe manini uzasanga uwitwa manager abatandukanye na team coach. Team coach ni we twita assistant coach mu Rwanda. Team coach ni ukoresha imyitozo ya buri munsi. Ni ushobora kumenya ngo umukinnyi uyu afite ikibazo iki n'iki, twabigenza gutya ibintu bikagenda neza. Cyangwa se bimaze kugaragara ko kuri iyi post dufite ikibazo, dukeneye kubona umukinnyi wundi ushobora kuza akagira icyo atanga kisumbuye kuri ibi ngibi. Uwo ni team coach. Team coach agatanga raporo kuri manager. Manager ntabwo ari team manager mu Rwanda nk'uko tubivuga. Manager ni umutoza mukuru, ni Guardiola, ni Jurgen Klopp, ni Jose Mourinho, n'abo batoza abandi bose bakomeye ba Zinedine Zidane n'aba managers bagakoresha ibyo ngibyo byose ayo maraporo bahawe n'aba team coaches bakabashyira muri match nyuma yo kubashyira muri match umusaruro ukabura cyangwa ukaboneka aho ngaho niho noneho Amerika tujya kugera bakavuga ati okay
byavuye hasi mu myitozo mu ba team coaches byagiye kuri manager manager none haraza gutanga raporo ku ba directeur sportif n'aba directeur technique abangabo niyo bari buze kwicara bakadelibera bakavuga ati bijyanye na finance yacu equipe yacu izasohora miliyoni 200 cyangwa miliyoni 100 cyangwa miliyoni 80 bijyanye n'amafaranga bafite muri iyi sama cyangwa se muri iyi mpeshi turasohora agana gutya ese ku isoko hari umukinnyi abakinnyi bashobora kujya muri iyi myanya dukeneye abakinnyi mu mukigero cy'amafaranga aya naya dukeneye abakinnyi iyo etude ubwo ibyo ni byo bintu byigwa ntabwo mu Rwanda tubikora ni handi uzasanga ikipe yitwa police ni urugendo hanze nkuko navuga Musanze nkuko navuga Rayon Sport nkuko navuga iyindi ikipe yitwa wenda police ifite umutoza aricaye aravuze ati okay je Saddam Mihigo ndu mutoza wa police ni urugero cyangwa ndu mutoza wa Rayon Sport hari umuntu mbona harimo ikibazo muri equipe yanjye sekiteri yo kudefanda twankesa ibitego byinshi nyamara tuba twabitsinze ni urugero aho ngaho ugasanga aragiye aravuze ati okereka nshake none abakinnyi b'abadefanseri polisi ikaba ishobora kumuha ubwo burenganzira n'iyo power bakagenda bagahaha abakinnyi bakagura ugasanga ikipe yaguze abakinnyi batandatu bashobora kujya ku mwanya umwe bitewe n'uko uwo mutoza yahawe power abo bakinnyi bashobora kugurwa no kwinjizwa muri ekipe rimwe na rimwe hari uburyo babanye neza n'uwo mutoza hakazamo ibintu by'umubano n'imibanirane kurusha iby'ikipe ikeneye muri rusange etude ikorwa ku mugabane burayi ntabwo ikorwa hano mu Rwanda hanyuma ubona bidahombye amakipe kuko usanga amakipe kenshi barira amikoro kuko nk'amakipe nka 13 dufite mu cyiciro cya mbere nka 13 ubusanga n'ubundi byo bibazo bitaburamo ubona bijyanye na finance cyangwa se ubushobozi bw'amafaranga buba buhari niyo mikorere donc duhurize uburyo amakipe babayeho niyo mikorere niba koko bitabahombya cyangwa se bitabashyira mu yindi mibare ikomeye bon urebye wasanga niba ari 16 aba mu Rwanda ni 18 kuko ni police na APR yonyine zitagira crise financière nizo zigira uvuga uti umwaka w'imikino uratangiye baza spending amafaranga kugera igihe akaba hari guhera kuri izikurikiyeho guhera kuri Rayon Sport yihangana nazo ku bikombe kumanuka kugera kuri za heroes zo hasi zose usanga n'ubundi bakomeza guhangana rero byanze bikunze kuko bituma baspendinga basohora amafaranga menshi mu gihe gito rimwe na rimwe ugasanga faza riratangiye baguze abakinnyi 9 barimo 4 bakina ku mwanya umwe bamara gutangira bagakina nk'igikombe cy'agaciro bakabona baratsinzwe ni urugero muri aya makipe manini batsindwa bagahita bavuga tokereka twongeremo abandi turabona ibintu bikomeye bagakubitamo abandi 5 ugasanga ikipe ku kigero cya 90% ni nshyashya rimwe na rimwe n'umutoza ni mushyashya fazare barakubiswe bakubitwe muri fazare turu bakongeramo abandi 7 ugasanga nubwo buzima buhoraho cyangwa nuko guko ekipe bahora bazizengurutse byanze bikunza amafaranga arahatikirira kuko niba ikipe ishobora ikipe ntoya nka Musanze cyangwa nka Bugesera nizo cyangwa nka Sunrise na ma ekipe twabonye ubwo arimo adekura amafaranga utavuga ngo irashaka igikombe icyo ari cyo cyose no gushimisha abaturage b'ahantu ikorera ukareba ko nta kintu irwanira ariko wareba kuri budget ugasanga miliyoni 200 na 300 na zirimo ziragenda muri sezo miliyoni 100 na zagiye muri transfer ugasanga cyangwa 90 na zagiye muri transfer ugasanga ahanini ibihombo biva cyane muri ubwo buryo bwa poor planning baba barakoze mu bijyanye no gutegura sezo yabo cyane cyane ariko nkabishyira ikibazo gikomeye nkagishyira mu buyobozi bw'ama ekipe kubera ko ubuyobozi bw'ama ekipe bugendera kuri pressure y'ibyo ibivugwa mu maradiyo uyu munsi ufite ikigo cyitwa fan club urabyutse mu gitondo ufite website ufite youtube channel ufite platforms zitandukanye cisha amakuru yawe urabyutse mu gitondo uvuga ati wana kabisa APR Football Club ikeneye umukinnyi uyu n'uyu ukina kuri uyu mwanya wowe ntabwo ukurikirana imyitozo ya buri munsi ya APR ushobora kubivuga kubera kubona ko mu kibuga batarimo batanga umusaruro kuri uyu mwanya runaka APR igahita igenda ikagura abakinnyi 4 bakina kuri uwo mwanya reka ngurugire APR uyu munsi ifite abakinnyi benshi cyane bakina mu myanya imwe reka mbagubarire abakinnyi bakina muri zira zone barwana n'imyanya itatu y'imbere harimo Mugunga Yves harimo Byiringiro Lage harimo Ishimwe Kevin harimo Manishimwe Jabel harimo Usengimana Dani harimo Nshuti Innocent harimo na Aniseti wa muhungu ukiri mutoya baherutse kuzamura aba ni abakinnyi bagera ku 8-9 wibagiwe na Gile na Gile ni abakinnyi 10 ubwo ngubwo barwana n'imyanya itatu ariko APR ifite Ombalenga Fitina ikagira backup yitwa Yunus utajye wizerwa
byarashoboka ko Kapere yari bugure abakinnyi batanu barwanira imyanya itatu bakagura umu backup mwiza wa Mbalenga Fitina. Nibyo Atel Imirahirwa uyu munsi ntabwo irimo gukora amakosa arimo gutuma itsindwa sawa cyane, ntabwo niyo absence ya Ombalenga iragaragara ko kuva championnat yatangira sibye match imwe yonyine ya Bugesera, nabwo byasabye ko bahenge Kamangwende, bari babanje gushyiraho Yunus Biranga bashyiraho Mangwende ku mu gice cya kabiri kugira ngo Claude akine uruhande rw'ibumoso kuko ni backup nziza, ango ni bode ko biramutse bibaye ngombwa se ko bakina match zikomeye Ombalenga atarimo bitubona ko ashobora kuza kuba ikibazo. Ntago ari kuri APR gusa, ni na Rayon Sports ni ikipe ebyiri zihanganiye ibikombe. Na Rayon Sports usanga zifite iyo shortage. Uyu munsi Iradukunda Eric Radu turi kuwa gatanu, ni umunsi wo gusohora ikiganiro cya Box to Box. Iradukunda Eric Radu ku munsi w'ejo ntabwo azakina umukino uzahuza Rayon Sports n'ikipe ya Espoir. None niba atazakina ninde uri bumuze kumusimbura? Bidasaba ko bahengeka Sandize Samuel, ariko Rayon Sports yarekuye Saddam washoboraga kuhakina. Izamuye umuhungu witwa Axel w'imyaka 17, bigoye ko wamwexpose kuri champion y'icyiciro cya mbere uyu munsi, ugasanga ariko hari imyanya imwe n'imwe Rayon Sports ifite abakinnyi benshi. Rayon Sports reka tubare nimero 6 na nimero 8, ifite imyanya ibiri bagomba guhanganira imyanya. Bafite Fabrice Mugeni, bafite Amran Shimimana, Nizeyimana Mirafa, Commodore Olokwei, ushobora kuba abakinnyi bakaba Ciza Hussein Mugabo ashobora kuhakina, Omar Sidibe yakina, ushobora kuba rwasanga n'abakinnyi umunani barimo barwanira imyanya ibiri, nyamara kwa Radu nta mukinnyi umusimbura uhari. Aho ngaho niho ubonera ko ikintu bita planning na direction technique na aba directeur sportif ashobora kureba ngo ni iki dukeneye, dufite angahe yo gusha, ubwo na Ali Niyonzima ariko twa nawe yiyongereyeho, urumva n'abakinnyi benshi mu myanya imwe. Aho ngaho niubonera ko bishobora guhombya ikipe, kuko amakipe arashora amafaranga menshi ariko rimwe na rimwe akabura umusaruro kubera guplaninga nabi. Amakipe se ntabwo abibona akahomba? Amakipe arabibona akahomba, birashoboka ko wabibona ko nabo byanze bikunze barabibona, ariko hari ikintu kimwe amakipe yitaho kurusha ibindi. Hari akantu bisetinzemo kavuga ngo ntacyo, twebwe ntabwo turi abaprofesiyoneri, twebwe dushaka ibyishimo. Ikipe niba yatwaye igikombe nishaka iba yarashoye ibya mirenge ku ntenyo, tukaba nta n'ikintu twinjije, dupfa kuba twatwaye igikombe nta kibazo dufite. Nyandu uzasanga umupira wacu turawuzi, hari ibintu biba mu kibuga n'ibiba hanze yacyo. Uzasanga umutoza arahembwa ibihumbi bingahe by'amadolari, ikipe irahembwa miliyoni 20 na zingahe, ariko usanga ubuyobozi no hanze y'ikibuga buragenda bushakisha uburyo ikipe yabona intsinzi muri twa tuntu tubera hanze y'ikibuga. Ugasanga byose hamwe, ugasanga ikipe irahomba mu mafaranga, nta kipe yo mu Rwanda n'imwe yunguka. Ariko nanone ku rundi ruhande ugasanga ntabwo biteguye kubiseda, ntabwo biteguye kubivamo, baravuga ati twe niba twatuye igikombe niyo byaba miliyoni 800 nta kibazo. Urumva rero bashobora kuba babizi ko bahomba, ariko ibyishimo nibyo babona nk'iby'ingenzi. Ibyo rero ni unprofessionalism, ni ukuba amateur kuri nivo yo ku rwego rwo hejuru. Hanyuma tukiri kuri icyo kintu cya finance n'uburyo amakipe abona amafaranga, duhurize uburyo amakipe menshi aba adafite ubwo bushobozi mu buryo bugaragara, ntabwo ariko wenda ukabona barashaka kujya kugura gushaka abakinnyi bahenze cyane, amplisi banava no hanze y'u Rwanda, urumva uzabategera, uzajya muri gahunda zo kubashakira ibyangombwa, urumva uzajya muri sirikasiyo zo kubazana, n'umukinnyi avuye nko mu Buruseli umuvani Kanombe umujyana i Rusizi, ni amatike uzamushakira hoteli azararamo mbere y'uko wenda umwintegra muri ako karere. Donc duhurize amafaranga ayo makipe ayavana he kugira ngo ajye kuzana abantu bahenze batari na ngombwa ko n'ubundi imyanya n'ubundi tuba tubakekeramo bakoresheje abanyarwanda n'ubundi usanga n'ubundi bayirimo. Ubwo iyo uvuze ku bijyanye n'abanyamahanga, ni amakipe menshi muri shampiyona mu Rwanda, ariko nanone hari amwe avamo, ubwo polisi yavamo na APR iravamo. Izo ngizo ayo makosa ntabwo ari buyakore, kuko ntabwo bemerewe no kugura abanyamahanga. Hari andi makipe nakwita abiri, uburyo azanamo abanyamahanga mbona ko ntacyo bitwaye, iyo ni AS Kigali na Rayon Sports. Na amakipe uvuga uti ni ikipe zitangira sezo zishaka igikombe cya shampiyona, ni bya AS Kigali biba bigoye, ntabwo baragitwara na rimwe kuva shampiyona yatangira, kuva bagira muri shampiyona nyine, kuva bo binjira bamaze gutwara ibikombe bibiri by'igihugu by'amahoro, Les Etats de mu 2023 n'igikombe cy'amahoro cya 2013, ubona ko hakirimo ikibazo nabo bitaraba neza. Rayon Sports naho biragoye kubanenga kubera ko abanyamahanga babo usanga buri mwaka aribo babaheka, aribo babafata, bashobora kuzana abanyamahanga 10 bakabatangaho ayo mafaranga, bakaza hakavamo umwe babiri
batanga umusaruro no ku mugabane buraye bijya bibo gusanga ikipe yaguza abakinnyi bangahe Real Madrid yazanye Rodrigo yazanye Vinicius yazanye Eden Hazard yazanye Mendy yazanye abakinnyi benshi ugasanga avuyemo nk'umwe ni utanze umusaruro abandi biranze bijya bibo mu mupira ariko ikibazo ngifite gikomeye ku ma equipe matoya akagurugira ikipe ya Sunrise ikipe ya Sunrise iri mu equipe atsinda ibitego byinshi muri championnat cy'icyo cya mbere mu Rwanda ariko nagira iri mu equipe ahagaze neza If it made be ten champion each champion in Murgwanda, I may keep yourself Murgwanda with Yamifus. Na where a kura pit yobu you tone the Uramugawa when you jungle of you in your Gwanda Bamifus. Rayon Sport, Rubana commands, Ejobundi, Bamusaba, who was a garab game, Jeko Baba Chie, his rebuilding to Yamadora. Eh. Sunrise if Tawachin, if it one Jipias, Arimovachin Indu, Variba Neba, and Bereva, Fitibitego Jinch. Nib Fitovachin. Ukaba warananiwe kudefanda ngo ikipe ihagarare neza ubwo ntibyaba bivuga ko waguze nabi ufite abakinnyi eh kuko ikipe ntihagaze neza ntabwo itanga ibyishimo ku banyagihugu kuko ba eh yari ibitego bine kuri kimwe ejo bundi buri weekend atsinwa n'ikipe ya Mukura Victory Sport aho ngo nibonera ko hari makabazo niyo mpamvu nk'ubu basa hari umudefenseri w'umugande bazanye risque ihari nuko umukinnyi hagati Majanjaro Suleiman wakinaga neza ashaka gutanga umwanya nyamara yatangaga umusaruro aho ngo nibonera ko nyine uburyo bazana abanyamahanga ashaka kuba ikibazo ariko Sunrise siyo ya mbere ikipe ya mbere nagize ikibazo mu mateka y'umupira w'amaguru mu Rwanda niyo bita Musanze Musanze kuva yabaho ntabwo iratwara igikombe agira twari igikombe cy'amahoro ntana twari igikombe cya champion nubwo abakunzi b'ikipe ya Musanze abaturage b'akarere ka Musanze n'intara y'amajyaruguru babibyifuza ari bo baturage nabonye niba ntibeshye ntago ndi bukonkiri ariko birashoboka nibo baturage nabonye wo mu ntara bakunda ikipe yabo kurusha abandi niteguye kuyitangira si abafana gusa abandi baza n'abavuvuzera n'amarangi gusa n'abacuruzi bo mu mujyi n'abayobozi bo mu karere babantu bose biteguye gushyira hamwe bagashora amafaranga yabo Musanze ishobora guhangana n'umukinnyi n'ikipe zo mu mujyi wa Kigali ikamutwara. Eh, ikamutwara. Uko bazakubwira ati nka Bugesera yashakaga uyu muhungu Saddam Nyandwi ahitamo kwigira muri Musanze. Hari amakuru yigeze kuvuga mu 2018 ko President Trump wa Mukura nako wa Musanze yabwiye Muhajiri Hakizimana ati ngwino ngwe miliyoni 25. Mu 2018 miliyoni 25 zana amafaranga menshi cyane. Byari bitarahinduka cyane. Aho ngo nibonera ko Musanze abantu bayo bakunda umupira. Ariko se barawuzi baza uburyo bwo gushora. Nacyo kibazo kiri muri Sunrise. Musanze uyu munsi ufite abanyamahanga batanu. Batanu bashobora kuba batandatu kuko hari umwe hari undi ugomba kwiyongeraho. Niba ufite abanyamahanga batanu, ikipe itarwanira igikombe cya shampiyona. Ikipe itazagera finali mu gikombe cy'amahoro kuko bitaranabona. Ndibe na Espoir yonde twavuga ngo 2017 yarabikoze. Iyo kipe irazana abanyamahanga batanu biki bahenze none uzi ikintu kiba Saddam uyu munsi ni ikipe iba iribuza n'abanyamahanga batanu mu kwezi kwa gatandatu shampiyona irangiye bakarekura bane bagasigara umwe bakazana abandi batandatu buri gihe harimo abafite kontra harimo abagenda babajyaniye amafaranga ibyo ngibyo ntabwo babyitaho ahangaho niba ubonera ko bashaka kuba bakunda umupira bafite amafaranga ariko bakaba batiteguye guhakaza abantu bazi ibintu by'umupira ngo bafashe management yabyo kuko ngiye ndebye neza nasanga baramutse bahaye akazi abantu bazi ibintu by'umupira bashaka kubona abanyarwanda bazi neza cyane ibintu by'umupira bashaka kubafasha no kubabonera abanyarwanda bazi umupira kuri ya mafaranga bakawugeza muri ya myanya n'ubundi barimo Musanze ntigiye mu myanya ine ya mbere Musanze zasanga yi hagati mwanya wa gatandatu umwanya wa 10 8 10 aho ngaho hagati hari abanyarwanda beza bashaka kujya muri iriya myanya bagahesha Didier Tuya akamaze agiye kumara umwaka n'igice muri Musanze yayifashije iki aho ngaho niho ubibonera ko harimo ikibazo gikomeye mu bijyanye nibande bahitamo umukinnyi winjira ese abo bakinnyi binjira bo bari ku ruhe rwego niyo mpamvu abanyamahanga binjira muri championnat bose simbagaya n'uburyo baza bose simbigaya ariko ikibazo kiri kuri nibande babinjiza hanyuma amakipe akora iki kuko uzasanga muri sezo ikipe itari kuyabakinnyi bakinnyi bake ntabwo bajya munsi ya batatu bane hari n'amakipe ari kuri batandatu nka za polisi ziri ku 8
polisi ishobora no kurekura 10 kinjiza 12 buri sezo niki wenda kuko ntabwo wenda amakipe ari bita ahindura ngavuga ngo tugize aba directeur technique ngo tugize ngaba managers niki nikiro ntamakipe yakora mu bushobozi buke buhari wenda kuvuga ngo ntabwo bashobora kubona izo staff zose babone amaposte yose bashyiremo abantu babatekinisi bazakora ibyo bintu niki amakipe yakora kugira ngo birinde cyacu kuvuga ngo sezo igiye gutangira turi ku 8 turi ku 10 tuzanye abandi 15 badafite naho batandukane na babantu bakora iki reka ngo baze Saddam ntabwo ndi bukubaze ngo unsubize na kabazo ndi buguhe ugahita nawe ubisubiza mu mutwe hari umutoza wo mu Rwanda n'umwe ufite kontra y'imyaka 4 nawe hari umutoza n'imyaka 3 ntayo usanga basinye umwe n'igice 2 abo naba maximije abandi n'amezi 6 nibiraka kuko arabo tujye twumva ngo babahaye ngo ni umutoza wa gicumbi nta kontra agira umutoza wa Lyon Sport ni Kirasale ntabwo ari umutoza mukuru ubwo mvuze iri mu myanya ya nyuma n'iri mu myanya ya mbere hari ama equipe menshi afite ubuzima bumeze gutyo umutoza ushobora kuba amaze igihe kinini muri equipe imwe navuga banza ari Abdumba Rushimana maze imyaka 3 muri equipe nawe ntabwo ari myinshi niba udashobora kubona byonyine coaching staff ishobora gufasha equipe ngo ibe sustainable igume kuri nivo imwe ishobore kuguma ku rwego rumwe ishobora n'ubu ngo ikipe ya Muhanga iri kumwanya mu myanya myiza bijyanye n'ibyishora kuko musanze ishobora gushanga ishobora le double y'ibyo Muhanga ishora ariko bizihuye Muhanga ishobora gutsinda Musanze aho ngo niba ubonera umutozi yahamaze igihe ashobora kuvuga toke eme yagiye Bizimana yanika aragiye tubigenze gute reka nzane runaka ejo wundi John yagiye muri police usanga ushobora gusanga Abdu yaravuze ati okay none reka ngendebe dize division nzane runaka nuko nguko ama equipe ni burayi yubakwa ntabwo Liverpool ari galactico oya nifite Champions League yatwaye igikombe cy'isi ya club yatwaye super coupe y'Iburayi ariko ifite umukinnyi bavuvanye mu byiciro byo hasi muri za mu gihugu cy'Ubwongereza muri za Hull City amerewe nabi yaravuye muri za Celtic bamwirukanye ubwo ndi ndavuga Andy Robertson bafite Trent Alexander-Arnold bizamuriye bafite umukinnyi world class defender witwa Virgil van Dijk bakagira mugenzi witwa Joel Matip udakomeye cyane ku izina utanahenze ariko bari buhuze bikabyara umusaruro nabo ba Mosara babazanye badahenze Mohamed Salah yari reject wasangaga ikipe ya Chelsea yaramurekuye aragenda ajya muri za Roma Roma itinda kumusinyisha imuha amasezerano y'igihe gitoya Liverpool igeraho iramwitwarira aho ngo niba ubonera ko ikintu bita planning nicyo cy'ingenzi cyane baravuze ati amakipe akora iki ikintu cya mbere nibaha akazi abatoza barambe mu makipe kuko gutsindwa rimwe kabiri egal mu Rwanda egal kwirukana abatoza niko bimeze umutoza yatsinzwe ewana kabisa niko bimeze ariko Jurgen Klopp yahawe akazi mu 2016 amara imyaka 4 nta gikombe na kimwe aratwara ine nta gikombe na kimwe aratwara ariko agiye kubitwarira abitwariye rimwe yagaragazaga ibimenyetso baravuga ngo umutoza w'umwaka yageze finali ya Europa Sevilla mutsinda bagira finali ya Champions League Madrid iramutsinda ariko kubera ko ubuyobozi bwamwumvaga abayobozi barimo bande Kenny Dalglish yatoje umupira w'amaguru ku rwego rwo hejuru yaranawukinnye byo ku rwego rwo hejuru ashaka kumenya ngo umutoza wacu arimo aragaragaza ibihe bimenyetso bamuhaye icyiza aho gato nta kibazo ukeneye zingahe miliyoni 70 zo kugura Virgil van Dijk na miliyoni 70 zo kugura umunyezamu Alisson Becker baraje bahesheje ikipe ibikombe byose bishoboka abandi bose na Biketa ubwo ni abakinnyi nka bangahe na Fabinho na abakinnyi nka bane bongeyemo bahinduye byose ejo muri Sama nta mukinnyi n'umwe baguze n'umwe kubera ko bararebaga bakabona ikipe irimo iratanga umusaruro w'ibyo bifuza mu Rwanda rero naho bakeneye guha icyizere cyane umutoza bakavuga ati umutoza tugwaye kontra y'imyaka 3 mu bapere nibibonye ko Adil Eradi Mohamed ushobora gutsinda Rayon Sport yirusha mu mateka bitarabayeho ya vuba ko urebye nko mu myaka nk'itanu ishize ntabwo APR iheruka gutsinda Rayon Sport yirusha byakabaye ko APR ivuga toke umutoza wacu twamubonye afite ari civilisé za GPS ibiki afite utuntu twose akora ashobora kuzamura umukinnyi nka Niseta avuye muri centre agafasha ikipe ashobora gukora bene utwo tuntu twose akarema mu abakinnyi icyizere wari wararyamye yarasubiye inyuma butera akamuzamurira confiance ukabona ko ari umutoza mwiza bakabaye bamuha icyizere bakavuga toke noneho imyaka ine yawe yitoza bagakora proje bagakora proje ubwo bazi umutoza w'abanyezamu wundi ngo bita mwarimu ibintu tutamenyereye ariko bagakora proje yo kureba ahazaza ngo tugiye dukeneye iki ikintu APR ikeneye si igikombe cya shampiyona yatwaye 16 iri kumwe na Jimmy Mulisa yatwaye 16 iri kumwe na Bamashami yatwaye abantu bose bashobora gutwara igikombe cya shampiyona muri APR APR ikeneye iki performance mu marushanwa ya CAF
niyicara kore proje avuga ati okay kugira ngo tubigereho biradusaba ibintu nibi nibi mu mikizere birasaba gutya no gutya mushoraya bigende neza bihe umwero uturuki bukuru ugenda kwira hose nicyo kintu kigaragara abatoze nibahabwe igihe gihagije ba managing ibintu byabo bave mu ndyo kongo yatsinzwe ni yirukanwe yatsinzwe ni yirukanwe Yes, reka ngabo tumushimire ku busesenguza duhaye ku ngingo twaganiriyeho ebyiri twaganire ku ngingo ivuga ku kijyanye n'abakinnyi baza mu makipe wende ikipe ikabizi kiri tayari sezo yatangira faza yarangira ikipe igite ubona ko yibeshye tunareba ku ngingo ijyanye n'uburyo amakipe ashobora kuba ahombera mu kugura no kugurisha cyangwa se guhindaguranya abakinnyi ndetse anaduha n'inama atanga n'inama ku makipe icyo bakora kugira ngo babe babyaza umusaruro izo rekitema cyangwa se ubwo buryo bagenda bahindaguranya abakinnyi avuga ko icya mbere numva ni proje umutoza akaza ataje kuvuga ngo arashaka umusaruro wa vuba vuba ahubwo aze ari umuntu umeze nk'umugabo mu rugo uzakora mu proje akavuga niba uyu mwaka dukoresheje amafaranga na gutya tukabona umusaruro ungana gutya reka dukore gutya tuzana abakinnyi uyu nguyu yadufasha ashobora kuza adahenze wenda akazadufasha mu myaka ibiri iri imbere byumvikana rero ko abakurikira box to box ari isomo mamukuyemo aha ngaha kuki tuba tugamije no kugira ngo twigishanye cyangwa se tuzamurane mu bitekerezo bya siporo kuko hari abantu bakurikira siporo ayikurikira gusa igitego kigiye mu izamu gusa bikabiri siporo ikabirangira aho ngaho agahita yitaho ariko nawe ntazirenganye kuko neza nk'iyi mfano nk'ingimba nambariye Arsenal amaproje yayo nayo sinyemera kandi ndayikunda rero umuntu ukurikiye ibintu by'imipira ariko wenda ubona ibintu bizamba ntiyirenganye umutima ujya ushaka hanyuma rero ngabo reka tugushimire nizere ko tuzakomeza kuza n'ubundi kuko angana iwanyu kuri kabisa subscribe free half time and your channel ya mbere kabisa itanga amakuru amashusho ibintu byose kuri YouTube abantu bakomeze bakande subscribe nibiceri byinjire n'ubuzima bugende ngabo reka tugushimire asantana ugira ibihe byiza nawe